Alright, reka nongere rero mbasuhuze mbahereze ikaze mwe mwese mukurikira umwuka TV. Ndizera ko mumeze neza mu bice byose muherereyemo. Ndizera ko amahoro y'Imana yakomeje kubana namwe. Irango ndongenda nanone ngarutse muri update news. Ahangaha tugenda tugaruka ku makuru agiye atandukanye mu byukuri abari kuvugwa hirya no hino mu karere. Muri uyu mwanya ngarutse kubabwira amakuru y'akababaro agahinda gakomeye umugore w'umukozi w'Imana hariya rwose hano mu majyaruguru yigeze gutya nawe yitaba Imana muri aksida. Tugiye kugenda tubigarukaho muri ano makuru muri rusange. Yes, turi bugaruke ku makuru mu byukuri rero ari kuvugwa muri Gicumbi na marira gusa n'agahinda mu muhango wo gusezera uwitwa Nyirandama Chantari waguye mu mpanuka. Ni impanuka yabaye mu byukuri ku itariki 24 Ugushyingo 2024 iberaha mu kagari ka Bwiri umurenge wa Cyungo mu karere ka Rulindo. Ni impanuka y'imodoka ya kwasteri yari itwaye bamwe mu bayoboke ba FPL. Kirango iyo manuka makuru mwarayumvishe haje kugwamo rero umugore w'umushumba wa AR. Turaza kugenda tuyagaruka ayo makuru yose ariko turaza no kujya muri Rulindo mbabwire ko bivugwa ko cyangwa se amakuru ari kutugeraho agaragaza ko hari ikirombe cyagwiriye abantu barindwi, batatu muri bo bahita bahasiga ubuzima. Nayo turaza kugenda tuyagarukaho mu byukuri. Icyo usabwa rero ni ugukanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza ndetse n'andi makuru ajya agenda akugeraho gatanu kuri gatanu. Mu karere ka Gicumbi kuri AR Cathedrale Saint Paul Byumba ku munsi w'ejo kwa gatatu tariki 27 Ugushyingo 2024 habereye umuhango wo gusezera Nyirandama Chantari uherutse kugwa mu mpanuka y'imodoka ya kwasteri yerekezaga mu karere ka Musanze ubwo we na bagenzi be bari bitabiriye inama y'umuryango wa FPL Inkotanyi. Nkuko nabibabwiye rero iyi mpanuka yabaye ku cyumweru tariki ya 24 Ugushyingo 2024 ibera mu kagari ka Rwiri umurenge wa Cyungo akarere ka Rulindo. Ndetse rero biza kurangira n'uyu mubyeyi Nyirandama Chantari rwose ahaburiye ubuzima, akaba ari umubyeyi wari umaze kugenda yiteza imbere. Umugore wari waramaze kwitinyuka muri rusange kuko yabaga mu bintu by'amahoteli ariyo business ye, ndetse n'ubuhamya bukomeye cyane bwagiye butangwa n'abari bazi uyu mubyeyi mu by'ukuri byagaragaraga ko yabanaga neza n'abandi. Urupfu rero rwa Nyirandama Chantari akaba na rwiyemezamirimo w'umugore waherukaga kuzuza hoteli mu karere ka Gicumbi rwashenguye abantu benshi cyane mu bari bamuzi rwose cyangwa se wigeze kumubona cyangwa guhura nawe. Yashenguwe n'urupfu rwe kuba rero umwe mu bagore bitinyutse bagakora imirimo iteza imbere igihugu ndetse n'umuryango muri rusange atabaruka gutya mu mpanuka agakenyuka. Ibintu biba bibabaje ni ibintu mu by'ukuri biba biteye agahinda. Ku cyumweru rero Nyirandama yari kumwe n'abandi bagera kuri 27 b'abanyamuryango ba FPL Inkotanyi bari mu modoka ya kwasteri, ariko hari nko mu masaa 2 z'igitondo imodoka ita umuhanda igusha urubavu Nyirandama ahita apfa mu gihe abandi barimo harimo abagiye bakomereka mu buryo bukomeye abandi nabo bakomereka mu buryo bworoheje. Nyirandama rero yaherukaga kuzuza hoteli mu karere
agicumbi Yes uyu mudamu cyangwa se uyu mubyeyi watabarutse nyakwigendera nyirandama yaherukaga kuzuza hoteli mu karere ka Gicumbi ndetse ikaba yari yaranatashywe ku mugaragaro muri Kanama 2024 abamuzi rero bavuga ko ngo ayikomora ku murava no kwiyemeza byo byagiye bimuranga mu bikorwa bye cyane ngo ko nta myaka myinshi yarishize rwose yinjiye muri uru ruhando rw'abikorera mu rwego rw'amahoteli aho rero yatangiye yagiye atangira ahera hasi atangirira ku bintu bice cyane bishoboka ariko aza kugenda yiteza imbere kubera ko yari afite umuhati ndetse n'umurava mu mikorere ye imikorere ye rero yamugaragaragaho ngo yatumaga abana nabo nabandi bikorera neza ndetse ngo abo bakorana bakarushaho kumugirira icyizere yewe ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye mu mahoteli byatumye bamugirira icyizere abumwe mu bayobozi bayoboraga urwego rw'amahoteli muri aka karere kandi ngo inkunga n'ibitekerezo mu bikorwa magambo byose ngo byabaga ari ingirakamaro kuko ibyamuturukagaho byose rwose byagaragaraga ko byatangaga umusaruro Mu bantu rero bamushima cyane harimo ngo n'abakozi bagera kuri 40 yari yarahaye akazi gahoraho bo muri hoteli n'abandi yari afite amashami muri hirya no hino nabo yagiye aha kazi muri rusange uyu mugore rero bigaragara ko rwose yari ingenzi Imana imuhe iruhuko ridashira pe Ya uyu mubyeyi nyirandama rero asize abana batanu b'abahungu n'umugabo w'umupasteri muri yari mu buhamya bwatanzwe n'abana be mu ijoro ryo kwizihiza ubuzima bwe bavuze ko ngo nyina ngo bari baramuhimbye akazi na kumujepe kubera ko yakundaga gukora cyane kandi ibyo yateguye gukora bikagenda neza nta na kimwe cyangiritse iyo yabaga rero ngo ari mu masaha yo kuryama Uyu mubyeyi nyirandama we ngo ntabwo rwose yajyaga aryama atari yarangiza ibyo yateguye gukora. Ngo nicyo kintu cyamurangaga ngo yarabirangizaga kandi ugasanga yabikoze neza. Umugabo we rero yitwa Pasteri Mugiraneza Robert yavuze ko umugore we yari umukozi kandi rwose yashoboraga gukora ibintu byinshi cyarimwe ati n'umuntu twari dutandukanye cyane kuko njyewe sinjya mbasha gukora ibintu byinshi cyarimwe kuko mbanza nkafata kimwe nkagikora nkakirangiza narangiza nkafata ikindi nacyo nkagikora ariko umufasha wanjye we rwose yari yihariye kuko yabashaga gukora ibintu byinshi cyarimwe benshi rero mu bari baherekeje nyirandama Chantari bagarutse kukuba ngo yari umukozi rwose urangwa n'umurava mu mirimo igiye itandukanye ndetse akaba numwe mubikoreraga mu bakoreraga igihugu batizigamye bamwe yaritangaga byivuye yo Yes hanyuma rero wenda nanasoza kuri ino nkuru rwose yo mubyeyi watabutse akaba numwe mu banyamuryango ba FPL inkotanye imana imuhe irihuko ridashira nyirandama rero yashinguwe mu irimbi rya buhambe aherereye ha mu kagari ka Nyamabuye
Yes, uyu mubyeyi rero nibyo nari mvuze hari habayeho akabasoka technique mu mpabarire. Uyu mubyeyi nyirandame yashyinguwe mu irimbi rya Buhambe riherereye mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Byumba mu mujyi wa Gicumbi. Imana rero ikomeze imuhe iruhuko ridashira. Reka twerekeze Rulindo aho ikirombe cyagwiriye abantu barindwi batatu bagahita bashiramo umwuka. Mu karere ka Rulindo ikirombe cyagwiriye abantu barindwi batatu bahita bapfa. Abantu barindwi bagwiriwe n'ikirombe ubwo bari bari mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, batatu bahita bapfa. Icyo kirombe giherereye mu mudugudu wa Kabuga, akagari ka Nyamyumba, mu murenge wa Masoro, akarere ka Rulindo. Cyabagwiriye rero mu masaha y'umugoroba ku munsi w'ejo hashize ugushyingo 2024. Ariho nabo abapfuye batatu bahise bahasiga ubuzima, ndetse hari n'abakomerekejwe n'icyo kirombe mu buryo bukomeye bagera kuri 4 bahita bajyanwa ku bitaro bya Rutongo biherereye mu karere ka Rulindo n'ubundi. Icyo kirombe rero gicungwa na kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yitwa Rutongo Mine Limited. Icyakora abo bagabo ngo barimo bacukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko, bagwirwa n'igitengu cyaryo cyangwa se n'igitengu nyine cy'ayo mabuye bacukuraga. Uretse rero abo batatu bahise bapfa, abakomerekejwe nacyo ubu ngubu bagera kuri 4 bahise bajyanwa kwa muganga, ariko itakana nabo ryari ryabarengeye. Umuyobozi w'akarere ka Rulindo wa Nyirigira Judite avuga ko amakuru yibanze ku cyaba cyateye iyi mpanuka babashije kumenya ngo nuko amazi y'imvura amazi iminsi imvura imaze iminsi igwa yagiye acengera mu butaka burushaho gusoma rero bururuha cyane, maze ubwo abo baturage bari barimo bagerageza gucukura rwihishwa. Ikirombe gihita kibagwa hejuru. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru CP Mwiseneza Jean Bosco yaboneyeho kandi kwibutsa abaturage kutishora mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe kuko ari ugushyira ubuzima bwabo mu kaga. Ati ubwo ubucukuzi bukozwe muri ubwo buryo nababwira ngo nibabwirinde kuko rwose ni icyaha gihanwa n'amategeko, kandi kindi biba binashyira ubuzima bwabo mu kaga kuko mu gihe bacukura ahantu hatabanje gupimwa harebwe ese bimeze bite ubutaka bukomeye mu buryo bungana gute, urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bukorwa mu buryo butemewe n'amategeko bukunze kugaragara cyane mu karere ka Rulindo, ariko kandi bukunze no gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Benshi inshuro nyinshi ukunda kumva amakuru aturuka hano mu karere ka Rulindo ibirombe byagwiriye abaturage, ariko ugasanga bari bari no gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko. Akenshi kandi inzego z'umutekano ndetse n'ababishinzwe batandukanye bagenda bakangurira abaturage kwirinda gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe kuko usibye ni no kuba bwashyira ubuzima bwabo mu kaga ni n'icyaha gihanwa n'amategeko. Hanyuma rero nimunyemerere mbashimire cyane, mbabwire ngo mukomeze mugubwe neza, mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Nge mwari muri kumva kuri mikoro z'Umwuka TV, ndi Mike nari ndi muri update cyangwa se amakuru abavugwa hirya no hino mu karere. Ndabashimiye cyane, mugire ibihe byiza. Bye bye, turasubira mu yandi makuru ari buze mu minota mike iri imbere.